Imana ni nziza, reka dushime cyane Imana yo ikomeje gufata ubugingo, imibiri n'ubwenge byacu mu biganza byayo. Izina ry'Imana nirikomeze guhabwa icyubahiro. Nge tugiye kuganira rero, nitwa Bagirinshuti Pierre. Haleluya. Tugiye kuganira ku byigisho byiza, ibyigisho bikomeza kutwungura imbaraga, bikomeza kudutera umwete. Ibi byigisho bikomeza kudutera umwete muri ibi bihe bya nyuma, akaba ariyo mpamvu tugiye kuvuga, twibanda kuri iri somo rikurikira. Ariko mbere kugira ngo turisome, reka tubanze twasenga. Data wa twese, Imana idukunda, ni wowe waturemye mu ishusho yawe, waratubumbabumbye, ubona bidahagije, uduhumekeramo umwuka w'ubugingo. Ubwo nibwo twahise duhaguruka. Bivuze yuko ubumana bwari bwivanze n'ubumuntu. Warakoze, wagize neza, izina ryawe nirikomeze guhabwa icyubahiro. Reka rero muri uyu mwanya tugiye kongera kuzanzamuza imibiri wadutije nk'indagizo, tuyinaguza ijambo ryawe. Ndakwinginze ngo uduhe umutima unyuzwe, umutima wakira ukuri, inezerewe, kugira ngo uzagaruke ugasanga twaragukoreye ibishimwa, nawe tuzashima urukundo rwawe. Mwuka wera rero akomeze kutwuzura, kandi adutere imbaraga n'umwete byo gukomeza kumva ibyawe, kandi tubyakirane umutima ukunze, mu izina rya Yesu. Tugiye kuganira rero ku byigisho bijyaniranye n'ubuzima, ibyigisho bijyaniranye n'ubuzima bwacu, kuko muri iyi minsi ya nyuma ntabwo abantu benshi bari kwibanda ku byerekeranye n'ubuzima, ahubwo bari kwibanda ku mwuka gusa. Kandi burya umwuka watugezemo, Imana igihe yaturemaga, umwuka watugezemo ari uko Imana yari imaze kubumba uyu mubiri. Niko ibyanditswe bibivuga mu gitabo cy'Itangiriro. Niyo mpamvu rero reka dutegure aho umwuka agomba kuba, reka dutegure aho umwuka wera agomba kubona icyicaro, kugira ngo ubumana ndetse n'ijuru, cyangwa se ubumana n'ubumuntu bibone guhaguruka cyangwa se kuzanzamuka mu mibereho yacu. Tugiye kubanza rero isomo riboneka mu rwa mbere rw'Abatesalonike, igice ni icya 5. Turebe neza, ni igice cya 4, igice cya 5. Nibyo ntabwo nihenze, ni igice cya 5 umurongo wa 23. Rwa mbere rw'Abatesalonike, igice cya 5 umurongo wa 23. Hatubwira ngo iki? Haravuga ngo mwiri 23, Imana y'amahoro ibeze rwose, kandi mwebwe ubwanyu n'umwuka wanyu n'ubugingo n'umubiri byose birarindwe, bitazabaho umugayo ubwo Umwami wacu Yesu Kristo azaza. Ahangaha uri kumva ko ibintu tugomba kurinda rwose birasobanutse. Ahangaha batubwiyemo ko tugomba kurinda umwuka, ubugingo, umubiri, byose ngo tugomba kubirinda. Byose tugomba kubirinda, kandi tukabirindira rimwe, kubera ko byose bikorera hamwe. Niyo mpamvu rero muri uyu mwanya tugiye kuganira ku cyigisho cyiza, icyigisho kitubwira ibyerekeranye n'uburyo hakenewe ivugurura. Ivugurura rikaba rikenewe muri twebwe ubwoko bw'Imana. Hanyuma iryo vugurura rigiye kwibanda mu gitabo cyiza, igitabo kiryoshye, igitabo cyitwa Inama ku mirire n'ibyo kurya. Inama ku mirire n'ibyo kurya. Turibanda rero, ni igice cya mbere. Ntabwo tugiye kukibwiriza, nta nubwo tugiye kucyigisha, ahubwo tugiye kongera kwibutsamo ingingo z'ingenzi zaranze igice cya mbere, kivuga ngo impamvu dukeneye ivugurura. Impamvu dukeneye ivugurura. Aho twabonyemo amagambo
avuga ngo kugira ngo duheshe Imana ikuzo. Iryo ni ijambo ry'ingenzi ryabonetse muri iki gitabo, kandi nifuje ko ryadufasha mu buzima. Imbaraga ziza mu kuzigama, mumbabarire, mu kuzigama. Imbaraga zizana inyungu iruta izindi. Bizagaragazwa n'impano zacu mu kuziteza imbere tunafasha bagenzi bacu. Burya iyo dufashe imibiri yacu neza tuba tunazigama imbaraga zo gufasha bagenzi bacu. Niyo mpamvu rero muri iki gihe tugomba gufata imibiri yacu ndetse tunazigamira bagenzi bacu muri iyo mibiri imbaraga, kugira ngo nabo bagire amahirwe mu byo gufata ubuzima bwacu neza. Amahitamo y'ubuzima cyangwa urupfu, bivuze ko cyangwa se bavuze ko amahitamo tugira mu byerekeranye n'uko dufatiye imibiri yacu ashobora kuduha ubuzima cyangwa akaduha urupfu. Bivuze ko burya ngo buri wese afite amahitamo y'icyo ashaka kuba cyo ku migisha y'ubu cyangwa iy'ahazaza. Kubona ko burya Uwiteka nk'uko abantu babivuga dushyize umupira imbere, buri wese rero ni ukureba uburyo agira ute, uburyo awukina. Ushobora gutesha agaciro impano ufite bigaragazwa no gutegekwa n'ibyifuzo birimo kwica amategeko y'iby'ubuzima, umuntu akarohama mu ndwara, mu bibi ndetse no mu rupfu. Burya uko dutesha agaciro imibiri Imana yaduhaye, niko akenshi usanga ngo duhita turohama mu ki? Mu ndwara, duhita turohama mu bibi ndetse tukarohama no mu ki? No mu rupfu. Reka rero muri uyu mwanya dukomeze dusabe Mwuka w'Imana kugira ngo adufashe kugira ngo iki kibazo tukirinde. Gushaka ubutungane, uru rugero turugeraho iyo twize amahame y'ibyaremwe. Ikibazo kihaba ni ukumvira cyangwa kutayumvira. Ntabwo tuzigera tugera ku butungane, ntabwo tuzigera tugera ku rugero rukwiriye rwo gutungana igihe cyose tutari twagira imyanzuro dufata kandi myiza ku byerekeranye no gufata cyangwa se no kwitungira amagara. Hari aho tuzagera duhagarare mu bya mwuka, hari aho tuzagera ntiturenge bitewe n'uko twafashe iyi mibiri yacu. Imana idushakaho imibiri iboneye, itunganye kandi mitaraga. Uwiteka we nicyo areba, nicyo adushakaho. Ibindi niho twe tugomba kubishyira mu bikorwa. Tubihanirwa kuyitaho ni igitutsi ku Muremyi. Iyo yitaweho birinda indwara, birinda gupfa dukenyutse, iyo byitaweho, iyo rwose ifashwe neza, abantu ntabwo bashobora gupfa bakenyutse. Niyo mpamvu rero twakagombye kubyitaho kugira ngo tuzagere ku rugero rwo hejuru rw'uburame. Imana niyo yashyizeho amategeko y'ubuzima agenga iyi mibiri, nk'uko ariyo yanashyizeho amategeko 10 yayandikishije urutoki rwayo bwite kuri buri mutsi, kuri buri mukaya no kuri mpano yose yahaye umuntu. Imana niyo yatanze amategeko 10, kabone nubwo abantu bagiye bayacamo n'icyuho, ariko Imana niyo yatanze amategeko 10. Ikigeretse kuri ibyo abantu benshi batitaho, Imana niyo yanashyizeho amategeko agenga ubuzima byose. Ngo namwe kutita kuri amwe ni ikibazo, gusuzugura amwe ni ikibazo. Aya mategeko y'ubuzima ni Uwiteka yatanze, kandi ngo yandika kuri buri mukaya kugira ngo yumvirwe kandi yubahirizwe. Amategeko y'Imana rero ni ntakumirwa.
uyu mubiri ni imashini, buri rugingo ruratangaje mu mikorere, buri kantu kagomba kwitabwaho, kitabwa ku wakaremye, ku mico n'akamaro, bigahabwa akamaro nk'ako mu ijambo ry'Imana. Kutita kuri buri kamwe muri byo ni ukwica amategeko y'Imana. Buri rugingo umuntu yakagombye kurwitaho. Reka ntange nk'urugero, ese ni bangahe bazi urwara ruva? Turaruca rukongera rukaza, tukaruca rukongera tukaruca rukongera rukaza, kugeza igihe umuntu azasazira. Ese ninde wigeze atekereza ngo urwara ruva hehe? Ni iki gituma ruhora ruzamuka? Ese umumaro warwo nuwe? Kandi n'urwara ni urugingo rworoheje rwose abantu benshi batitaho, ariko ninde ubitekerezaho? Ngo kutabyitaho rero, ngo tumenye iyo mikorere, ngo tumenye uwaremye iyo mikorere, ngo tumenye n'icyo bimaze, ngo ni ugusuzugura amategeko y'Imana. Yaba igitangaza gikomeye twakibonaga ku mibiri yacu, ni igitangaza nuko abantu benshi batabizi cyangwa ntibanabitekereze ngo kibaye. Ibitangaza byinshi tubibona mu mikorere y'umubiri yacu, twayimenya gute si tutazi uko ikora? Ni ikibazo. Burya mu bintu Satani yaduhishe ubumenyi bwo kumenya uburyo Imana yatubumbye mu butaka. Burya ibintu byinshi nk'uko dukunze kubivuga mu byigisho byacu bigiye bitandukanye, Satani yaduhishe uburyo Imana yatubumbye, kandi Imana yifuzaga ko abantu bayo bamenya kandi bagasobanukirwa n'uburyo yabatubumbye tudahari. Igihe twakagombye kubyigamo ni iki ngiki, ariko abantu benshi ntitubyitaho, abantu benshi turabyirengagiza. Niyo mpamvu ngo kutabyiga ngo tubimenye, hari urugero tuzageraho ntituzamuke mu bya mwuka, ndetse hari n'urugero tuzageraho tugasuzuguza amategeko y'Imana 10 ndetse n'ay'imibiri n'aya ngayo kwitungira amagara. Abakomera amategeko y'ubuzima babikorera ku mibiri yabo bazaba banabasha kugomera amategeko 10 yo ku musozi wa Sinayi. Bizanagaragazwa mu bimenyetso by'imperuka, kurya no kunywa birengeje urugero, ndetse no kwishimisha, irari n'ubuhehesi. Hari ibyaha byinshi byo mu minsi y'imperuka bigenda bizanwa n'uburyo dufatiye imibiri yacu, atari kuvuga ngo biturutse ahandi, ari twebwe ubwacu twifatiye imibiri yacu. Hari ibyaha rero bigenda biza bikinjira mu mibiri yacu, bikaba byadukoresha mu buryo bwo kwanga amategeko y'Imana. Ibyo byaha rero ntabwo ikibazo gituruka, ahubwo gituruka mu buryo tutasobanukiwe no gufata imibiri yacu. Reka rero muri ibyo byango harimo irari, harimo ubuhehesi, harimo ibintu byo kwishimisha. Ibi byose ni ibintu bituruka mu mikorere, ni ibintu bituruka mu buryo tutifuza kumenya ivugurura ryakorerwa imibiri yacu. Dukwiriye guhora twiga uburyo bwo gufata imibiri yacu igahora ari mitaraga. Kubyiga ni ukubyitwararikaho. Kubigira mu bujiji ni icyaha. Abantu benshi bazi ko icyaha ari kirebana n'amategeko y'Imana 10 gusa. Oya, no gufata uyu mubiri uzayashira mu bikorwa nabi, gufata uyu mubiri nabi uzashyira ari amategeko mu bikorwa ni icyaha. Iyo abantu batiga ibyerekeranye n'ubuzima, ngo bige ibyerekeranye n'ibyaremwe, ngo bige uburyo Uwiteka yabiremye, ikibigize icyo bitumariye, ni icyaha. Muri ino minsi turimo, abantu benshi bamaze kugera ku rugero rwo kubabera, bamaze kugera ku rugero rwo kuba baziranenge, ariko izi ngingo bongeye kuzisubiramo basanga nazo, cyangwa se amategeko y'ubuzima bayasubiyemo basanga bamaze gusobanukirwa n'ibyaremwe Uwiteka yaremye. Bamaze kuyasubiramo basobanukirwa n'uburyo Uwiteka yaremye uyu mubiri, uko buri rugingo rukora, umumaro warwo, nuko rugomba kubungabungwa. Ariko bimeze, Imana ishimwe. Ariko atari ko bimeze, ni icyaha kandi nacyo kigomba kwihanwa. Niyo
niyo mpamvu mu Rwambere rw'Abakorinto igice cya 16, 15, 19 n'umurongo wa 20 aravuga ngo mbese ntabwo muzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uri muri mwe. Barangiza bavuga ngo nta nubwo ari n'iyacu ngo twigenge. Byumvikane ko rero hari ibintu twishimana, nyamara igihe tuzaturi gusabwa raporo yabyo tuzasanga twari twarabyihaye cyangwa se twari twarabyigabije. Iyo umugabo n'umugore bihanye by'ukuri batangira kubona amategeko y'ubuzima Imana yashiriyeho imibereho yabo ngo ibe mizima, maze bagashaka uko birinda ibyateza imbere ibyateza intege nke imibiri yabo, ubwenge bwabo n'intekerezo byabo. Ubu ngubu imiryango iri mu rugo, hari imiryango iteka yakomeje kugirira ubuntu ikaba icyuzuye, akirimo umugabo, akirimo umugore n'abana, hariho n'iyindi akirimo umumama n'abana cyangwa se akabamo umupapa n'abana. Ariko ikigenderewe cyane Uwiteka arabizi. None abasigaye mu miryango yacu, igihe twihana ese tumenya yuko mu kwihana tugomba gufata iyi mibiri yacu neza, cyangwa se iyo tumaze kubona twihannye tubona no kwihana ubugome twakoreye imibiri yacu, yo kutayimenya, yo kutabyiga, yo kutagira ute, cyangwa se no kubyara mu bwabyo, icyo cyo abantu bibuka yuko bagomba kukihana. Imana ishimwe ko bishoboka, himbazwe ko iri kuturangira inzira. Kutifuza gukurikiza amabwiriza y'ubuzima utsindwa n'urubanza. Hari abantu benshi bamaze gufata ko Yesu Kristo ibyo yakoze Karuvari yabirangije, ariko bakirengagiza amategeko yerekeranye n'ubuzima. Bizagenda bite kubu turi mu munsi w'urubanza? Nuko bari gusya ku rutirano, bazasanga igihe Yesu Kristo agarutse bazabazwa raporo ku mubiri. Siyo mibiri yanyu bite byayo? Imibiri yanyu mwatijwe, mwayifashe neza? Bamwe ngo bazatsindwa n'urubanza. Ubuzima bwiza ni ubutunzi buruta ubundi. Iyo tubara ubutunzi hari ibintu dutaruka, ariko ni seki bubitera. Hari ibintu dutaruka. Ntabwo iyo umuntu umaje ngo mbese utunze iki, kugira ngo azakwemerere ko atunze umubiri muzima, kugira ngo azakwemerere yuko atunze umubiri wenda nubwo ari umunyantege nke ariko akaba agihumeka, ntibibarwa. Bitewe n'iki? No kubigira mu bujiji. Biteze iki? Icyaha. Twakagombye mbere ya byose kuvuga ngo turatunze. Utunze iki? Mfite umubiri. Ikindi tugatondeka ibindi n'izindi mpano Uwiteka aduhaye ngo tumukorere, ariko mbere ya byose duhereye ku mubiri, kuko iyi mibiri niyo dushakisha izindi mpano. Iyo tuwufashe nabi, izindi mpano zisigarana abandi. Ariko iyo tuwufashe neza, izi mpano zindi tugomba tuzigeraho. Niyo mpamvu ubutunzi bwa mbere dufite ari umubiri. Imana ishimwe cyane ko anaribwo butunzi bwa mbere. Gusigingiza iyi mbaraga ntibizashoboka kubaha Imana uko bikwiriye. Iyi mbaraga y'ibyo dushyira mu kanwa, y'ibyo tunywa, y'uburyo twambara, uburyo dusobanukirwa impagarike yacu, nitutabyiga ngo dushiremo umwete wo kubisobanukirwa, ntabwo tuzubaha Imana ku buryo bukwiriye. Rimwe na rimwe tuzagira ngo Imana ngo yirirwa ahandi koko, ubundi ntituzatekereza ngo yaratwibagiwe. Nyamara rwo rugero tugezeho rutoya rwaho twakagombye kuyituza mu mibereho yacu. Uwiteka adufashe cyane. Ku paji ya 21 ni ya cya cyigisho cya mbere mu gitabo kitubwira ngo inama ku mirire n'ibyo kurya. Ku paji ya 21 haravuga ngo Uwiteka yatumye umucyo we kutumurikira muri iyi minsi iheruka, kugira ngo ubwihebe
n'umwijima byaranze abo mu gihe cyashize, kubwo kwinangira mu byaha bitamuruke ku rugero runaka, kandi ngo isayo y'ibibi byabagezeho bitewe no kutirinda mu mirire no mu minywere bigabanuke. Nicyo Uwiteka twifuzaho n'abana bacu. Abatabikora ntabwo bazagera ku butungane. Nguko uko bimeze, nuko twebwe n'abana bacu tugomba kwiga ibi bintu tukabisobanukirwa, kugira ngo tugire urugero rusumbyeho mu mibanire yacu n'Imana, tugire urugero rusumbyeho mu kwizera, tugire urugero rusumbyeho mu kwiringira. Kandi ngo ntabwo ari twe gusa, n'abana bacu ngo bazagira ute, n'abana bacu ngo Uwiteka bashaka muri ibyo bikorwa, ngo nibitaba ibyo ngo ntabwo tuzagera ku butungane. Ku paji ya 23 na 25 mwibuke ko ntabwo turi kucyigisha, nta nubwo turi kukibwiriza, ahubwo turi kubareberamo ingingo z'ingenzi zagiye zidufasha kugira ngo namwe mwumve niba zabafasha, hanyuma dukomeze turebe ko twagira urugero rusumbyeho. Paji ya 23 na 25 haravuga ngo Abadivantiste b'umunsi wa karindwi twahawe amahame y'ukuri, ese twaba tuyagenderamo? Ni twebwe dukwiriye kuba nyambere kurenza abandi bose. Abadivantiste b'umunsi wa karindwi nibo bakagombye kuba nyambere, kubera ko ibi bitabo ni ibyabo. Nitwe twakagombye kuba nyambere, kubera ko ibi bitabo ni ibyacu, tukabyigisha abandi bakabyumva, kuko ngo bituryoheye n'abandi byabaryohera. Babonye imibereho yacu iri guhinduka, nabo bakwifuza kumenya impamvu ibitera. None umuja w'Imana aravuga ngo ese tubigenderamo? Ni ikibazo wakwibaza, ni ikibazo nakwibaza. Impamvu muri zimwe Imana idasubiza amasengesho no kutayihesha icyubahiro mu mategeko agenga ubuzima. Hari amasengesho adasubizwa. Ingorane ibaho si ukugira bike, ahubwo ni ukugira ibirenze urugero. Niko Uhoraho avuga, niryo rigomba kuba urugero rwacu muri byose. Hari abantu bazatitiriza mu masengesho, hari abantu bazarara mu masengesho, hari abantu bazava ibunaka baje ibunaka mu mazi bari gusenga, hari abantu bazarara bicaye, hari abantu bazafata ibihe byo gusenga, ariko amasengesho ntasubizwe. Amasengesho ntasubizwe bitewe n'uburyo bafashe iyi mibiri, bitewe n'ibyo bayishiramo, bitewe n'ibyo bayisukamo, bitewe n'uburyo bayigondoza, bitewe n'uko bafashe iyi mibiri uko bo babyumva, nyamara ntabwo bazi ko narindagizo ko nayo izatangirwa raporo mu icyarubanza. Niyo mpamvu hazaja arabahuguza abantu bazaja bariyongera mu masengesho, niyo mpamvu abantu benshi bazaja barasenga, niyo mpamvu abantu amadini azaja aragenda yongera hirya no hino, ariko amasengesho ntasubizwe. Ni ikibazo si nusubiza cyangwa ikibazo nusaba. Tungere tubitekerezeho. Icyarangaga abasore b'Abaheburayo ngo bari bakeye. Ubwo ni muri Daniyeli igice cya 1:14. Bari bakeye, babyibushye, bafite imbaraga z'umubiri n'iz'ibitekerezo. Kubera uyu mugambi bari bafashe ukuva ngo ntituri burya ibiryo byanduye. Bagize kujijuka, baba bahanga mu byo bigisha, ubwenge mu kumenya ibyerekanwa byose bari babizi, ubwenge mu kumenya n'inzozi. Buri kizamini cyatangwaga ibwami barushaga abakonikoni inkubwe 10. Muzabisanga kuri paji ya 32 cyangwa Daniyeli igice cya 1:19 n'uwa 20. Aba basore bari bakubye inshuro 10,
bari bakubye inshuro 10. Ikizamini cyose gitanzwe ni uwa mbere mu gihugu agize rimwe, bakagira 11. Bajaga barakuba 10. Kubera iki? Imyanzuro bo bari barafatiye imibiri yabo, kandi ni dukomeza gusoma tuzasanga yuko ngibi ibintu bari barabivanye wabo mu ngo. Ese twebwe imibiri yacu dushiramo iki? Ese twebwe ntabwo tukirya ibyo bari abasore bataryaga, kuko ngo bari baravuze ngo tubazarye ingurube, hari ibizira ngo byaribwa ibwami. Abasore ngo bari barakaniye, baravuga ngo oya ngo ntabwo dushobora kubijya. None twebwe muri no minsi yacu bimeze bite n'imirire? Hari igihe ibyigisho nk'ibi bitangwa, hari n'ikindi gihe nigeze ntanga icyigisho ngiki ikintu abantu baravuze ngo ariko weho watwigishije ngo wari wabona umuntu abona ibyo kurya akananirwa kubirya. Nanjye ndamusubiza nti ese Adamu ko yari afite ibyo kurya yashoboye kubirya? Ikiganiro kiba kirarangiye. Kumenya kurya rero no kugira ibiryo, byaba byinshi cyangwa byaba bike, biratandukanye. Ndabyibuka mu gihe cyo hambere, mu myaka ishize, ntabwo ari reka dufate no mu 2000, umwaka wa 2000 gusubiza imbere muri 1990 gutyo. Hari indwara umuntu yarwaraga bagahita bavuga ngo uyu ni umukire, bakavuga ati afite inzu, afite imodoka, afite parisera, afite ibibanza, afite imirima, afite inka, bitewe n'indwara yarwaye. Ariko ukuntu muri no minsi byabaye agatogo, ntiwamenya indwara ngo yarangwa arakize, ngo yarakenye. Indwara zose ziri kugera ku bantu. Ntabwo nabyo byari ibyo kwishimirwa, ariko impamvu ibintu byose biri kugenda ku rugero rumwe nuko abantu bose bari kwifata nabi kimwe, hatitawe ngo babibonye, hatitawe ngo ntibabibonye. Ni ikibazo gikomeye. Ku paji ya 33 kugeza na 35 haravuga ngo ivugurura mu by'ubuzima ni umugabane w'ubutumwa bwa marayika wa gatatu. Ni isanga n'ingoyi cyangwa ikiganza cy'ukuboko n'ukuboko bimeze ku mubiri. Inda nini ni icyaha cyamaze kuba gikwira, umururumba uhagira imbata, ukanijimisha intekerezo z'umutima. Ahangaha iyo tuvuga ngo ubutumwa bwa marayika wa gatatu, akenshi abantu benshi bagarukira kukuramya. Ubutumwa bwa marayika wa gatatu buboneka mu Byahishuwe igice cya 14 umurongo n'uwa 9. Haravuga ngo marayika wundi wa gatatu akurikira havugijwe rirenga ati, umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza, uwo ni uzanywa ku nzoga ariyo mujinya w'Imana, yiteguye idafunguyemo amazi mu gacuma k'umujinya wayo, kandi azababazwa n'umuriro n'amazuki imbere y'abamarayika bera, imbere y'umwana w'intama. Umwotsi wo kubabazwa kwawo ucumba iteka ryose, ntibaruhuka ku manywa na nijoro abaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Umuntu wese ushirwaho ikimenyetso cy'izina ryayo, aho niho kwihangana kw'abera kuri, bitondera amategeko y'Imana kandi bakagira kwizera nk'ukwa Yesu. Igice kimwe kigaragaza ubu butumwa nuko uko dufatiye imibiri yacu, ibyo tuyishyiramo turya, ibyo tuyishyiramo tunywa, ibyo tuyishyiramo twambara, uko tuyikoresha, uko iruhuka, ibyo tuyivugisha. Iki ni igice cy'ubutumwa bw'uyu mumarayika wa gatatu. Ngo umuntu naramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo, agashyirwaho ikimenyetso cyayo mu ruhanga rwe cyangwa mu kiganza. Inyamaswa ariyo Roma ivugwa, ariyo igenda ihindura ibintu byoroshye bigakomera. Ikimenyetso cyayo munsi wa mbere w'icyumweru, ariwo munsi wiswe umunsi w'icyumweru. Ntabwo uzahitamo abantu bakajya mu ruhande rw'Imana bakumvira amabwiriza y'umubiri, cyangwa se bakemera inyigisho zituruka i Roma, zituruka kuri Sekibi.
niyo mpamvu rero abantu biga neza imikorere y'umubiri nibo bazanahimbaza Imana by'ukuri, nibo bazanamenya imitego ya Satani by'ukuri, kubera ko bazaba baguwe neza, Mwuka Wera afite ahatuye muri bo, ikibi kizaja kiravugwa bahita bumva ko kidahuje n'icyasebuje. Aho bihuriye harumvikana. Nuko imibiri yacu nifatwa neza, ikagaburirwa neza, igakora neza, igakoreshwa neza, ibinyobwa byiza, imyambaro ikwiriye, ntabwo ijwi rizaja riravuga ari irya Satani ngo riyoberwe. Impamvu Satani cyangwa abamukorera bavuga ntitubumve, nuko ibyo twumvisha nabyo byagize ikibazo bitewe n'iki? no kutumvira ivugurura ku mirire. Dusoza ku paji ya 36 hari amagambo ateye ubwoba avuga ngo, ariko nubwo ateye ubwoba ni ukugira ngo tuyatindeho kandi tuyasigasire. Paji ya 36 ngo Imana ifasha abafite ubushake bwo kuyifasha. Reka nsubiremo, Imana ifasha abafite ubushake bwo kuyifasha. Bivuze ko nitutagira ubushake bwo gufata aya mahame ngo tuyagira yacu, ntabwo Imana izayadutera mu rushinge, ntibishoboka. Ntabwo Imana izatera mu rushinge, ntibishoboka. Ahubwo ni twebwe tuzafata umwanzuro, tukira Imana tuti, Imana ngo udufashe muri ibi bintu, ngo udufashe muri ino mpano waduhaye, tubigenze dute, tubikore gute. Naho nitutagira ubushake ntabwo Imana izaduhata. Paji ya 38, ubwoko bw'Imana bugomba kuba abantu bahindutse. Kwigisha ubutumwa bigomba kugeza abantu ku kwihana no guhindurwa abaziranenge. Tugomba kwiyumvamo imbaraga ya Mwuka w'Imana. Ubu butumwa bugomba kwigishwa. Nuki ubu bigiye kwigishwa? Abafite amikoro aciriritse, duba dufite imijugujugu ivuga ngo twarabibuze. Abo ni abaciriritse, bahita bashaka umujugujugu uvuga ngo nabyo byarabuze. Wayamenye amategeko y'ubuzima agiye kwigishwa, abaha Imana yahaye ubutunzi n'ibi byo gutungira imibiri, baravuga ngo ntabwo wabigera ngo unanirwe kubirya. Ati nditubirya se? Ugasanga ahantu hose hari umujugujugu uri kuhaturuka, ukibaza none rivugurura rizakorwa n'abandi. Nabarimo hagati batafite ubukire bukiriritse, babatanabufite ubutunzi bugaragara, nabarumwe hagati, wababona he? Ukababura, ukabona ivugurura ntaryo. Ariko Mwuka w'Imana aracyararika ngo nubwo ubuzima bugoye, naba Daniyeli yari amahame, Daniyeli azahaguruka avuge ngo dore turahantu abantu benshi tuzatsindirwa. Nuko Daniyeli azahaguruka akavuga ngo aya mahame y'ubuzima narayubahirije kandi nari ndi mu bunyage. Tekereza aho impunzi yashoboye kubahiriza amahame y'ubuzima, hanyuma ab'Imana yatijeho kuba batari mu ntambara bakazayananirwa. Bizagenda bite? Tuzasubiza iki Daniyeli namara kuvuga kuriya ngo genda yubahirije narahunze? Tuzasubiza iki? Cyaba ari ikibazo tugomba gufatira umwanya. Paji ya 39 na 42 haravuga ngo uyu murimo uzakomeza gutera imbere kuko ari uburyo uhoraho yashizeho ngo ugabanirize imibabaro abatuye isi, kandi ngo ubwoko bwe bubashe gutunganywa. Impamvu y'iki cyigisho cya mbere ndetse n'iki gitabo ndetse n'icyo Bibiliya ivuga ku byerekeranye n'imibereho tubaho mu gutunga aya magara yacu, kwari ukugira ngo Imana igende iragabanya ubu bubabare bugenda bwiyongera bwa hato na hato uko iminsi igenda yicuma. Niyo mpamvu Imana yashyizeho kwitungira amagara, avuga ati ububabare buzaja buragenda buroroha ku bazabyumva bakabigira ibyabo. Ikindi Imana yifuzaga ko ubwoko bwayo muri ho kugabanyirizwa ububabare bwagenda buri gutunganywa cyangwa se buri kwezwa. Se Uwiteka ndiye duhitiyemo ibintu byiza, reka tumushimire cyane, reka tumushimire ko yifuje ko
habaho ivugurura, kandi hakaba ariho abaryiga, hakaba ariho n'abari kuryigisha, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Reka rero njyewe nawe, njyewe n'uwumva, dukomeze dusabe Imana kugira ngo idufashe twemere ivugurura, twemere ko n'aya mategeko ari kimwe n'amategeko yo kuri Sinayi, kuko uwayatanze ari umwe. Reka rero Mwuka w'Imana abidufashemo, kandi Mwuka Wera mu kubidufashamo ni uko azasanga natwe ari imyanzuro twamaze gufata yo gutunga imibiri yacu, kugira ngo ryasoma Pawulo yavuze ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka uri muri mwe, ni umwuka uri muri twe. None niba aho uri hatobotse hazabamo umwuka ungana iki? Ni ikibazo. Reka rero dukomeze dusigasire imibiri, hanyuma Mwuka Wera nitumurarika aze abone icumbi, hanyuma izina ry'Imana rikomeze guhabwa icyubahiro mu mibereho yacu, rikomeze guhabwa icyubahiro mu miryango yacu, rikomeze guhabwa icyubahiro mu bana bacu, rikomeze guhabwa icyubahiro mu bo dushinzwe, rikomeze guhabwa icyubahiro mu bo twashakanye, rikomeze guhabwa icyubahiro mu bo dusengana, rikomeze guhabwa icyubahiro mu bo dukorana, rikomeze guhabwa icyubahiro mu baturanyi bacu. Ibyo dusabye Imana Data bitunyurize mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen. Reka ubwo twabanje n'isengesho, soreshe n'iri sengesho. Mubyeyi wacu, Data wa twese, turagushimye cyane kongereye kutwibutsa uburyo tugomba gufata iyi mibiri, maze kutubwira ko nibwo butunzi bwa mbere dufite, kandi ko iyo bubuze nta mafaranga yongera kubaho, nta nzu, nta modoka, nta terambere ryongera kubaho. Reka tukunezererwe cyane abo wakomeje gutiza ubu burame, kugira ngo duhe gukomeza Nyagasani kubungabungira imibiri yacu, maze Mwuka Wera nitumurarika azabone icumbi muri twebwe, igitambo cy'Ikaruvari dukomeze kukinezererwa ndetse no kukibwira abandi, maze turusheho kukwishimira nubwo turi mu minsi ya nyuma iteje impagara ndetse n'impungenge, maze mutanga bugingo kuko wifuje yuko ari ukugira ngo uburibwe bugabanuke, ari ukugira ngo dukomeze kwezwa tugere ku rugero rukwiriye, bitugirirweho. Ibyo dusabye Imana Data bidukorere mu izina ryiza rya Yesu Kristo, amen.